Hello guys, nkuko nababwiye ngo ibya Tour du Rwanda sindabisobanukirwa, sindamenya ukuntu bimeze, sinzi aho biva n'aho bigana. Hello guys, nkuko nababwiye ni aba bakobwa bo muri Tour du Rwanda, sinzi ibyabo, sinzi uburyo bakora, sinzi n'uko bimeze, sinzi n'ikintu baba bavuzemo hariya muri Tour du Rwanda. Nibwo naje kubona ubundi busobanuro ukuntu bumeze, ukuntu nanjye ndatungurwa bitewe n'andi makuru naje kumva ku ruhande, naje gufatisha ku ruhande, ngo burya bano bakobwa bo muri Tour du Rwanda ngo ikintu baba bashinzwe, ngo baba bashinzwe ngo kujya ngo kunezeza bariya bantu mbega baje mu marushanwa, ngo abandi bakire b'aba sponsor n'abaterankunga, ngo burya baragenda bagateranyamo udukobwa twiza two kuza kumurika, ariko nyuma bakaza kutwihemba. Niyo makuru mfite ari kugenda anavugwa yuko ubusambanyi muri Tour du Rwanda na bano bakobwa beza b'ibizungerezi b'itonore rwose, ngo abana ngo barimo barabarya bagacira inkweto, ntumbaze, ngo barimo barabasasanura, ibintu bimeze nabi, ngo umwana muri Tour du Rwanda arimo ararya undi, dore yuko bamwe bavugaga ngo bano bakobwa ngo bashinzwe gukorera massage ngo abakinnyi, ngo abandi ngo bashinzwe ngo kugenda ngo bakandakanda cyangwa bakora serivisi zo mu ibanga, mu bintu by'ibanga bikomeye cyane byo mu bwisho, mbega biriya byo mu bwisho. Ikindi naje kubaza umuntu arambwira ati: "Wa mwana we, have have wibaza ibya bariya bakobwa muri Tour du Rwanda, uzabimenya nukura, dore uracyari umwana." Ubwo nanjye nahise nshyira mu nyurabwenge, ndavuga ni okay, bariya bakobwa bo muri Tour du Rwanda gahunda ni wuncence no gucuruza kugira ngo bagire utundi tuntu bibonera. Naje kumirwa, ndatangara, ndavuga ni koko burya ni ibyo rwose.